Yani match ya mbere ngewe nyinye kuko yabanje nago nayikinye bitewe n'utuntu kwa turimo ariko iyi niyo derby nyinye kuko nubundi ngewe na Kigali barabizi ko nkunda gora nabo cyane kandi iyi match ari tsonere byinshi hagati ya Rayon Sports na Kigali kumvaga dushaka 3-5 ni wacu kumvaga ko nta kipe zaducika umusifuzi yaje aradusifurira ubundi match yacu yapfuye kuri umusifuzi yadukashije cyane akatwima makosa yabaye urabona ko bankubise nkava mu kibuga nakosa n'imwe yatsifuriye kandi bakankubita bireba no ku ruhande bireba kanga gusifura E Kaboy nyine n'umuntu kintu umukinyi nyine ukintu wa football umeze nk'umuhungu bagiye kumwita Kaboy bitewe n'ukuntu ateye. Abenshi banaku abenshi biramantaga bavuga ko wenda ngo udapasa abagenzi bawe Kaboy. Ikibora kizi. Ya nge mbere na mbere ndasaba imbabazi hagati y'abakinyi n'ubuyobozi bwa equipe. Aya yari amahirwe menshi cyane gutsinda iyo mpasi kwari gutsinda ariko bitewe n'ukuntu numvaga mfite inyota yo gutsinda cyane kandi bitewe n'uko hari crise nyinshi nari ndimo cyane Rayon Sports yamfashije kugira ngo nzivemo nicyo cyatumye burya nguma na boro cyane nshaka kugira ngo nshimishe abafana bacu n'uko byanze Kaboy ryavuye igicumbi nagezeyo nyine meze nk'abahungu maze ubundi abakinnyi mbana nabo bakajya ni Kaboy nk'uko n'abandi babita bantuza bambape n'ibiki byose ndikora na gutyo ndi mutonya ndabyakira njyewe nkakomeza football yanjye kuko ibinshi ntege ni byinshi nabyo bamamugaye nyine ndabyakira ni nkuko bamwe mu kibuga barambwiye ati ufite amabyatura yamena nkabyumva nkabyihorera ese ubundi ufite amasezerano angana gute Kabo muri Rayon Sports njyewe mfite amasezerano y'imyaka ibiri nize uvuga Rayon Sports yakuyemo ni eh nuko nabaga igicumbi nyine bananiza bakashaka kundekura nkabwira ati tugende twumvikane ikipe bandikure njye mu kipe ingaragaza nyine iyo nasionali kuko nubundi najya muri nasionali bakabyanga ati nibagende bavugane nabo bakabaca amafaranga menshi ariko barice baraganira barabyoroshye ya njye nagize ngo nuko ndanyinira mu ntara nimboneka nyine nimboneka mu makipe ya Kigali kugira ngo bandebe nimba nshoboye cyane ashoboye navuga ati wenda rwamagara amakipe akomeye y'i Kigali nkavuga ati nanjye kandi mu makipe akomeye y'i Kigali ni n'undi mwana azahamagarwa gukina Rayon Sports bivuze byinshi cyane mba numva nishimye ndirekuye n'ikipe nkunda n'ababyeyi banjye barayikunda ubu ngubu ngiye kuzatanga imbaraga zanjye zose kugira ngo dutware ibikombe kuva njyewe nayikunze kuvana nyitangira gufana football kuko nabaga iwacu nyine mu rugo bayikunda nanjye ndayikunda nzamuka gutyo nyina football nyikunda football nahereye muri centre mfite centre naturutsemo natangiye mfite imyaka 12 iwacu Nyagatare ndakora haza kuba selection ikipe y'inyemera irazikora selection iwacu nibwo yabonye ko nshoboye iranzana inshira muri tayiga yabo mu cyakabiri naho ndakora covid nibwo yaje turataha ivuyemo ngarutse nyine babona ko nagize imbaraga nakuze baravuga ati nagukiriho mu cyakabiri bahita banzamura mu cyambere gucya.